Reka nongere kubifuriza kugubwa neza amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe mwese mudukurikira muhereye mu mpande z'igihugu zitandukanye ndetse n'umujyi wa Kigali. Abari hanze y'u Rwanda turabakengurukiye cyane. Tugiye kurebera hamwe amakuru y'imikino agezweho muri iyi ekipe ya Rayon Sport ndetse n'andi ekipe akina Rwanda Premier League yose kwari 13 hano mu Rwanda. Ariko uraza kunyemerera umwanya nk'uyu nguyu tuze gutinda muri ekipe ya Rayon Sport turebere hamwe amakuru ariho kugenda avugwa. Ni dossier ya Aruna Musa Majaliwa. Murabizi twarayitangiye tugomba kuyikurikirana mpaka irangiye ishyizweho umupfundikizo. Numusore wihaye byo gukorogana ibyo ngiye kuza bibaviri muzindi muzingo kuri iyi nshuro uyobozi bugiye kugira icyo butangaza ndetse bunafata umwanzuro wa nyuma kuri Aruna Musa Majaliwa. Ngiye kwibavira imuzindi muzingo. Numusore wagize ngutya ku munsi wejo wasize hari ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu nibwo yagize ngutya ari ku gitangaza makuru cy'igihe mu mvugo z'iki gihe amenye umuceri agira byinshi avuga rwose avuga ku buyobozi bwa Rayon Sport ari abagome singiye gusubiramo byinshi yagiye avuga ko twabigarutse wenda mu nkuru zacu zabanje. Icyo nkwisabira ni ugukanda subscribe kuko nibwo buryo bworoshye cyane bwo kuzajya ubana natwe ndetse ubonera amakuru yo muri Rayon Sport ndetse nari mu mupira w'u Rwanda ku gihe. Nta amafaranga bisaba rwose biroroshye cyane. Nibwo amaze kubikanda ukane no kwiyo buto ya like kandi none nibwo dukurikira waramaze gukanda subscribe kanda like. Iyo like icyo iza gufasha wenda nzahora mbibasobanurira. Nukanda like urabufashije bagenzi bawe bakunda sport kubona makuru kuko iyi nkuru igize like nyinshi YouTube yigeza ku bandi bantu benshi bakurikirana nk'ibyo nawe nyine ukurikira. So biraza kuba ari byiza cyane nanone kandi wenda mbere yo nkomeza n'inkuru yacu mu buryo burambuye ndongera nkubaze nti ese ubuyobozi bwa Rayon Sport burakwiye ko bwafata umwanzuro wo kwirukana Aruna Musa Majaliwa cyangwa bamubabarire bamureke wenda hari azisubiraho? Ibyo nanjye byantirujijo mumfashe kubisobanukirwa hasi muri comment kugira umenye ko igitekerezo cyawe twagisomye duhita tukirayikinga ndetse tukanagikunda rwose witubona feedback nziza cyane. Ushaka kujya muri group ya Verite TV ndetse na Rayon Sport kwandika kuri ya WhatsApp ya 0792 2078 85 8. So ubuyobozi bwa Rayon Sport muri iri joro nababwiye itariki ku ijoro ryo rya tariki 2 z'ukwezi kwa gatatu 2024 amakuru yatugezeho arahamya iki aravuga iki kuri iyi kese ya Aruna Musa Majaliwa? Amakuru rero yaje kuba tugeraho yuko ngo ubuyobozi bwa Rayon Sport ngo bwanze kugira icyo butangaza, bwanze kugaragaza reaction cyangwa se reaction cyangwa se kugaruka cyangwa se kugira ibyo batangaza nyuma y'amagambo akomeye cyane yakomeje kugenda babwira uyu musore Aruna Musa Majaliwa yatangaje. Impamvu ni iyihe rero? Banze guhita bagaragaza reaction. Kuri iki cyumweru bafitanye umukino na Sunrise Football Club. Ni umukino ufite igisobanuye ku rutonde rw'agateganyo rwa shampiyona kuko baratakaza Musanze irakomeza kugenda ibanyuraho rwose mu buryo bworoshye cyane. Ndetse inabanikira bityo ikomeze kuva ku gikombe cya shampiyona igayitse cyane ekipi iri ku mwanya wa mbere igirusha amanota menshi cyane. By'akarusho cyangwa se binababaje akaba ari ekipe ya Mukeba. So ubuyobozi bwa Rayon Sport rero bwafashe uwe mwanzuro kuri Aruna Musa Majaliwa. Murabizi ko uwayezu Jean Fidel ntabwo yagaragaraga, yarafite ikibazo cy'uburwayi, ntabwo yarameze neza rwose. Ariko wenda igihe cyo gushima Imana yuko rwose ari kugenda yoroherwa, ari kugenda agaruka gake gake. Aruna Musa Majaliwa yatangaje byinshi bigiye bitandukanye, avuga ko yakoraga ubuyobozi bwa Rayon Sport ngo bukamutera umugongo ndetse yanabandikira ubutumwa bugufi ntibamusubize, bivuga ko yanditse ngo ubutumwa bwinshi cyane ndetse rwose ngo Rayon Sport ngo ntigeze imusubiza. Ibyo nibyo yatangaje, ukuri niko ukuri nibo bakuzi. Yakomeje avuga ko rwose ngo Rayon Sport ngiri kumwangiriza izina
ariko abakunzi ba Rayon Sport wenda kabimwe mu bitekerezo bigiye bitandukanye bagiye batanga ku nkuru zacu wenda twagiye tubagezaho hariho uwitwa fite umukiza Fremo bunyine ni igitekerezo cy'umukunzi wacu yatanze ku nkuru zacu tuba twabahaye dufite gahunda yo kuzajya tubisoma yagize ati azatwanga cyane undi uyu we bamwita Habyarimana David yagize ati bamureke turebe ko akunda Rayon naramuka akinye tuzarebe ko yatanga umusaruro na wata nyine ati natawutanga tuzamuvaho nubundi ntacyo twaba dushingiyeho undi yagize ati nibyo kanamugire arabize ariko Majaliwa ari hejuru nyine muziko kanamugire roje ubu ngo rwo kugenda kina umwanya uyu musore yakagombye kuba akinaho uyu musore aruna musa Majaliwa wende bitekerezo ntabyo twari tugambiriye ikituzanye ni igihe ubuyobozi bwa Sport bwashize ubwo kuba bwarangije kugira icyo butangaza cyangwa se kugira icyo buvuga kuri ikese ya aruna musa Majaliwa rero nkuko byakomeje kugenda bitangazwa nyuma y'uyu mukino ekipe ya Sport ifitanye na Sanirayizi muri iki cyumweru tugiye gutangira ngo nibwo Rayon Sport ngirakora inama y'igitaraganya inama igomba kwigirwamo ingingo zikomeye cyane bagomba gufatiramo umwanzuro uvuga uti ese Majaliwa dutandukane nawe ducane mazima agende ace uruhande natwe dusigara ukwacu cyangwa se nimba ziko afite ekipi mushaka tumurekuze tumugurishe cyagatatu tumureke yicare akomeza ahembwa adakina kuko na n'izi saha Majaliwa yongeye kugira indi mvune akoze imyitozo gatatu yavuze ati ngo ari gutonekara rwose ngo ntabwo arugira kuba yagaragara mu bikorwa bya ekipe gusa icyo bavuga wowe icyo arumubyira bari kumubyira ati wowe komeza uze watendinge imyitozo nk'ibisanzwe witabira ibikorwa bya ekipe nimba waravunitse uzavu igihe uzakirira uzagaruke mu kibuga icyo nicyo ubuyobozi bwa Rayon Sport bushaka mwarabibonye ngendahimana Eric yafagirwa amagana agatega buri munsi akaza mu nzove akaza gakora imyitozo rwose akatendinga ibikorwa bya ekipe nk'ibisanzwe rero ngo dore imwe mu myanzuro ishobora kuba yafatwa nk'uko nakomeje kugenda bibabwira uwa mbere ndetse abenshi banahereza amahirwe ni ukureka Majaliwa ngo Rayon Sport ikamuhemba yicaye undi mwanzuro wa kabiri uhabwa amahirwe cyangwa se ushobora kwemezwa nuko umurekura akagenda ariko bamugurishije atari we wijyanye so nizo shua kunze umupira w'amaguru hano mu Rwanda ko kugenda batangaza bavuga bati rwose birashoboka ko bamugurisha iyo ashaka kujya akajyayo cyangwa se nyine bakamureka akicara akamuhenda gusa nubwo bimeze uku bamwe rwose mu basesenguzi cyangwa se bamwe mu bakurikiranira hafi y'umupira w'amaguru mu Rwanda avuga ko rwose umukinnyi witwa Runa Musa Majaliwa ngo yaba yarashutswe ngo na bamwe mu banyamakuru cyangwa se kamwe mu gatsiko nk'uko yakomeje kugenda bitangaza ngo bamushyire cyangwa se ngo bamwinjize muri ekipe ya APR Football Club niko byakomeje kugenda bivugwa murabizi bivugwa bwa mbere uyu bamwe mu bakinnyi nyine bo muri Rayon Sport murabizi ibyabaye kuri Jaberi ubivuga ko rwose agiye muri ekipe yo hanze y'u Rwanda Rayon Sport muhereza release rita mu minsi mike batungurwa no kumubona muri gikundiro cyangwa se Prito Rayon Sport itungurwa no kumubona muri APR Football Club rero nabo bagize nubwo baravuga bati rwose reka tube tukuretse ibyo turabizi twamaze kumenya ko hari abantu babyihisha inyuma ku kujyana muri APR cyangwa se muri Police Football Club gusa ekipe ya Rayon Sport ntabwo yo ihangayikijwe no kuvuga ngo umukinnyi wacu yaba agiye muri polisi icyabajya cyane ngo ni ukujya muri APR Football Club ngo niyo barabimenya ngo ari muri Police Football Club ngo bamureka akagenda gusa ibyaba bagabo b'abanyamakuru nakomeje kugenda nsoma ibitekerezo ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye abantu bakomeje kugenda bamugarukaho gusa nimba wasoma ibitekerezo by'abakunzi ba Rayon Sport bagiye batanga bafomoza umwe muri aba banyamakuru cyangwa se uri mu iryo tsinda
rya bamwe mu banyamakuru nyine rya bamwe mu bantu bashotse runa musa Majaliwa kugerageza gusoma itekerezo rigiye bitandukanye umunyamakuru uragaruka kenshi cyane arabara uwo ngugu ariko umunyamakuru rwose Kazungu Kereva ararengana cyane reka wenda mbikiri yarinze ibyo ngibyo mbikuyeho ntabwo abirimo rwose ahuko ikiriho munyamerenza gukora indi nkuru mbasomera ibitekerezo namwe mwicangurire namwe mwicangurire kabisa babwire ngo bimeze bite murahita musobanukirwa uyu munyamakuru uwariwe nawe neze kuvuga gusa ndababwira bimwe mu bitekerezo by'abakunzi ba Rayon Sports mbabwira aho nabikuye muhaje murebe byanze bikunze nimba usobanukiwe cyangwa uzuze ibintu by'umupira urahita umenya uwo munyamakuru uwariwe wahoze ari umureyo ariko ajya mu by'ishyamba itegera muri APR Football Club birangira nyine ashatse kuzana Majaliwa kugira ngo bamugirire icyizere nyine bakomeze bamuzamure mu ntera nk'uko byakomeje kugenda bitangazwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye so kesi ya runa musa Majaliwa ubuyobozi burayifataho umwanzuro wa nyuma mu cyumweru gitaha turaza kumenya umunsi wa nyawo wari buze gufatiraho umwanzuro cyangwa se iyo nama iri buze kubera bivuga ko rwose hashobora kuzaba n'ikiganiro n'itangazamakuru nyine ubuyobozi bwa Rayon Sports ndetse bugirana nyine ikiganiro n'abanyamakuru muri rusange nabo bagira icyo batangaza kuri ibi ngibi Aruna Musa Majaliwa nawe yatangaje ku buyobozi bwa Rayon Sports so nyuma dusezanga tuzi gukora n'amakuru ari buze kubagezweho turabashimiye cyane